Reka twongere tubahe ikaze kandi aho tugiye kuganira ku bijanye n'iterambere nubwo turi mu butayu cyangwa mu bihugu bitandukanye bitari muri gakondo y'Iwacu Murenga, ariko reka tugende tugarukana none ku mpamvu cyangwa ku buzima bw'iterambere. Aho uri hose burya wahagirira amahirwe cyangwa uri ku musozi w'amahirwe ushobora kubyaza umusaruro ndetse ukabona iterambere. Icyo ufite wakibyazamo iterambere, icyo ufite mu kiganza n'intwaro ushobora kwifashisha kugira ngo utere imbere. Iyi niyo topic tugiye kuganiraho n'umutumirwa muri studio. Reka banze atwibwire nk'uko twabigenje mu gice cya mbere, hanyuma tuze gukomeza tuganira kuri iyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Watwibwira cyangwa ukibwira abakurikirana Murenga Amateka TV kuva mu bihugu bitandukanye. Murakoze cyane, nitwa Mugwaneza Innocent, tuye muri Kenya ahantu bita Kitengela. Ndi umupastori nkanaba n'umwarimu cyangwa se wacu twabitaga aba préfet des études cyangwa deputy principal hano. Hanyuma ndi umupapa ndubatse muri Makendova, iwacu ni mu Minembwe ahantu bita mu Rubembo. Asaba nibaza ko abantu batari bake wenda batwumviriza bagiye bakubona kuri social media zitandukanye, channel zitandukanye cyane izo muri gakondo y'iwacu. Uyu munsi rero twari tuvuze ngo tuganire kuri topic igira iti umusozi uriho n'uw'amahirwe ndetse wabza intwaro ufite n'icyo ufite mu kiganza n'ubushobozi ufite mu kiganza byagufasha kugira ngo ubashe kugera mu isi y'amahirwe cyangwa uhindura ubuzima urimo amahirwe. Reka pastor agenda dufasha, ese umuntu yahindura ubuzima gute burimo amahirwe cyangwa akabuhindura ubundi buzima cyangwa agatera intambwe muri ubwo buzima bivanye n'ubushobozi afite cyangwa n'icyo afite? Urakoze cyane. Ibintu by'iterambere ndabikunda kuko nanga ubukene kandi iminsi myinshi sinari mbwanga, nabonaga atari bwiza, ariko nyine nkagira ngo hari kubera ko turi mu isi nyine nta kundi byogenda twaba abakene, ariko mu ijuru tukazakira tugatunga tukamererwa neza. Nkumva ko icy'ingenzi kwari gusenga Imana no kumva ko ari byo byiza, kandi koko ni byiza, ariko ibintu haba n'ibyifuzo byo mu isi gusengera narenkeneye ikingi ukumva ntacyo, ariko naje gusanga ari ubukene ni bubi, kandi ndifuriza umuntu wese rwose kwikura mu bukene rwose. Nje naramashije kuburwanya mvuye inyuma. Nasanze ni bwagitubuza butumara agaciro, bugatuma umuntu atagera kuza agomba kugeraho, kubera ubukene ni bubi. Atageraho yagombye kugera ngo ukora ibyo wagombye gukora, ugahora gusa ari umuntu witinya, wumva udafite ijambo. Murabona sosiyete zacu iyo udakize, iyo udafite ubushobozi, nta jambo, nta gaciro, nta n'ukumenya, yewe nta n'ukuvugisha. Isi ni injuste cyane, isi igira akarengane kabi. Rero iki kintu cy'iterambere, iki kintu cy'uko umuntu yotera imbere ni icy'ingenzi, kandi ni ibintu byinshi, ariko ndavuga byenda ngo tuntu dutatu cyangwa tune. Icyambere nakubwira ngo utere imbere, ariko ni ibintu byambayeho, ni ukubanza kumenya aho ubukire bwawe buri, kumenya aho ubukire bwawe buri. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane, kumenya aho Imana yashize ubukire, iterambere ryawe ririhe. Ese ubukire bwawe burihe, ubushobozi bwawe burihe? Buri muri Amerika, buri muri Australia, buri muri Kenya, buri muri Congo, aho hose ntaho buba. Ahubwo ukamenya neza ko ubukire bwawe buba muri wewe. Ni ukuvuga ngo ubukire bw'umuntu, iterambere ry'umuntu tiriba hanze yiwe, riba muri we. Iyo tuba twiruka dushaka hirya no hino ni byiza, ariko uburyo ugomba kwiruka uzi ko ubukuzuyemo. Ndabyemera hariho za contrainte cyangwa se imbogamizi nyinshi ziza zituma abantu badatera imbere, kubera ibihugu, kubera akarere, kubera amafamiye batuyemo, kubera iki. Ariko iyo umuntu yigunduka ukamenya neza kuko iterambere ryawe rikurimo, ni iby'ingenzi, kuko Imana yagiye ishyira umuntu wese cyangwa ikintu cyose aho kigomba guterera imbere. Yafashe amafi yashira mu nyanja, niwe azayororokera, niwe azaterera imbere. Ni ukuvuga ngo ifi yakeneye mu mazi tiwotegereza ngo izakirira imusozi. Inyoni ni hejuru, niho ubukire bwaho, afiya ubuzima naho niho buri. Aho ibiti ni mu butaka, n'inyamaswa ni mu bihuru. Twebwe rero twahawe isi yose, natwe Imana ifata iterambere ryacu n'ubukire bwacu ibudushiramo. Aka kabiri ni ukutanyurwa na level
level kutanyurwa n'ikigero urimo uriho ikiciro uriho giciriritse yewe nta n'icyo ugomba kugeraho ngo unyurwe iyo mvuga kunyurwa si ukugira tama ni ukudatosheka abaswahili babyita neza ugasanga umuntu nimba ushoboye kwishura inzu ukaba ushoboye byenda kwigisha abana nuko nimba ushoboye guca akawunga nuko ntabwo ari Imana ntiyaturemeye gusa tubona uko turya ubutunzi turabufite bwinshi ntukanyurwe nunyurwa n'akantu gatoya ngo wakize isuka ngo ngubu usigaye uri mu mashanyarazi nuko wese amashanyarazi ntiyariho n'izuba ntiyariho uko kera uratoshetse wewe aho ntiwagiraga amahuzu ubonye amahuzu nimba ushobora kuza wambara ihuzu buri cyumweru usibye ko nabyo ni tawuzumbije wese zambiye agaciro kenshi ntacyo bimaze utoshetse ute Bibiri zitubwira ngo tugomba kuva mu bwiza tuja mu bundi nimba ubu nyine ndahantu waciriritse tugacika intege ariko tukanyurwa subira utera imbere nugera ahandi nawe ntunyurwa usubira utera intambwe kugeza igihe ukugenda utera intambwe no kugirira abantu benshi umumaro ni kugirira abantu benshi umumaro kandi Imana ntishaka ngo duhage twenyine izishaka ngo dukure hanyuma tugirire n'abandi tusangiza abantu ako nakantu ka kabiri icya gatatu ushobora kubaza ati nyine kwiterambere rindimo izo mbaraga no zikurahe imbaraga zikugeza ku bikomeye zimbamo zikubamo nta mbaraga duhaha hanze niziza izo duhashye hanze kuriya tuba nitweze bazavuyemo nk'ubu hari umuntu wicara agahita avuga ngo jewe numva nocuruza iki ngiki ubwo sindaja muri pratique byenda yaraza kubivuga imbere ariko utwo ni twa introduction twiterambere ukamwitera ngo none se ngo naje nokora iki ngo ninde se wompeza amafaranga yo gutangira aho ngo naje se ngo no kubaka iki ngo ninde se naje wamfasha hari wanje se naje ngira hanze kaba bundi bagadubantagira ngo umujugunya mu mazi neza ukamusanga ibintu zose uzugira ngo nabandi naho ni wewe imbaraga zawe imbaraga z'inyoni kuguruka ntiziba mu ntare ziba mu nyoni imbaraga z'urufi koga ziba mu rufi imbaraga z'umugondoro w'ikigori guturitsa ubutaka ziba nza ngunda kukavuga ako kantu jewe nza nkandagira ubutaka simbumene ariko umugondoro w'igishimbo cyangwa se umugondoro w'ikigori cyangwa umutembera w'igishurushu ukamena ubutaka kubera imbaraga zirimo reka nkubwire ngo imbaraga z'iterambere ryawe tukazishakira kwa banyokorome kuri bene nyoko kuri bene so zikurimo nubimenya neza uzatangira ushaka ingwe se none nubi zumvamo gute zoja mu bikorwa gute ako nakandi kingenzi akandi rero navugaho nzambona nako tudashoboye cyane imbaraga gatatu n'imbaraga kane ni ukumenya gufata neza udukeye ufite gukoresha neza bikeya ufite mu cyongereza bavuga ngo kuba manager mwiza ubutunzi bwawe nta muntu utagira kwagira ariko rero nimba ntagakoresheje neza nimba utagakoresheje neza wibwira ko Imana irakongerera zo kugira gute zo kwica nabi ndanga ingero zifatika wewe ufite ubushobozi bwo kugura isabune ubunyine ugakaraba tushuvide bizenda turagira ubwo gukora kampani y'amasabune ariko ushobora kugura isabune numara ugenda ufata ya sabune abantu bama bakaraba inzu yose iri mu mazi isabune iri mu mazi kirazunguruka mu mazi mwarangiza mugafungura iri mu mazi mukabase mugasura mugakaraba iri mu mazi mukabase iyi sabune mu zukuri irongeretse cyangwa iragabanutse dukuvuga ngo ntabwo uraba manager harimo icyo kintu cyo kumenya gufata neza kutangiza ibiryo ufite ibiryo mu mago byenda uyu munsi waguze ikiro kimwe cy'umuceri cyangwa wabashe guca nani kawunga gafuka ka kawunga ibyo uriye nibitakaye muri puberi birangana nanje ndimana sinokongera sinurwa nkongera ubu nyine wagize Imana ubonye kandi wabibonye uvunitse wavunitse numara ko bibona noneho ibiryo byari kuri bwo kwezi biriwe amayenga abiri atari uko abana bagize apeti atari uko mwagize abashitsi badasanzwe ahubwo nuko byamenetse nzambwira nzakunda kubivuga no mwitorero ndambivuga aho kugira ngo ibiryo bisigare bitakare ahubwo murya timuhage yavutu iyo vutu yo guturira ukuzanubwa mbese guhaga ivutu rya kuko yuriye singombwa ngo ndayame bakabumba no aho kugira ngo ucumbe ugasanga umumama amaze imyaka mu rugo agacumbira urugo rwe ariko tamenye gukarikira ngo abana banje bazabarya ibingana gutya ibimeneka nibiribwa ako nakantu kabi muri management akandi kaba muri management ni ukumenya kubyaza umusaruro dukeye ufite ubonye ibihumbi 10
ubu nyine cyangwa idolari 100 nizo abantu benshi bazi idolari 100 uragiye mu isoko wisura amahuzu uguze costume y'ibihumbi 5 ubonye ibihumbi 10 uguze costume y'ibihumbi 5 icyo ni gitanga hasigaye 5 murarya muragira gute uhembwa ibihumbi 15 wamara ukaba mu nzu y'ibihumbi 10 yawe kuko no kutabimenya no kutamenya kubera iki mbaye mu nzu y'ibihumbi 3 cyangwa 2 hanyuma ngapanga uburyo noneho aya ngaya agomba kumzarira undi musaruro hari imbere udukeye ufite tuzaza umusaruro saving yacu zigora ariko ikintu nasanze ciza iyo saving kuko zitugora izikunda kugora abantu cyane cyane abanyafrika saving zigora kuko uzugira ukamona amabezwe aho icyo wokora ufa no kuja muri ico kimina ufa kuja mu ka association kabana none ukazuyikuraho uyashiramo uyikuraho none ukazayagarura yabaye menshi yandi wari ufite make akabyara umusaruro ibi mpamvuga ni biblique ni biblique kubera iki muri Matayo 25 Yesu nimba wibuka yahaye ba bantu 3 itaranto bagiye bazibyaza umusaruro bakazana inyungu bakazana capital cyangwa igishoro n'inyungu hanyuma barabibika neza wa wundi umwe wari umwe buriya ntiyazize kuko yaruriye kuko ntiyigeze arurya yazize kuko ataruzajije iki umusaruro iyo ufite dukeya rero ntutubyaza umusaruro ni ukuvuga ngo ico gihe ntabwo watera imbere ikindi naje gusanga nuko abantu benshi bakunda kuvuga ngo sango none se ngo mfite nkiki ngo none nkutu iyo hano igitengeranije mba nabonye umuntu agatangirira ku nanasi kandi yakoranaga n'abandi bene wacu arazamuka ubu ngubu nigeze no kubivuga ahandi agasapplying isoko ryose ry'amananasi isoko yose naho wa wundi wacu ahereye kuri ubwo rwego ndashimira Imana cyane ku banyakenya bene wacu bari muri Kenya bamaze kugira ubwenge ubu ngubu kabisa abantu barajijutse nubwo bitaragera kuri percentage nziza ariko abantu barakingutse twarabimenye tugabanye amaringo ino bazita ngo namaringo ibintu byo kwiyemera ngo twega abakongomani mentalite yo kugira amafaranga yose azaja ku mahuzu mukagira Imana amafaranga yose azamaja ku biryo mukagira Imana no muri hariya make dufite niyo twozamukamo two n'utuntu twingenzi cyane nimva hanyuma kandi kajanye na management ni kubinyangamukayo muzufite kubinyangamukayo tukaba umwibyi sinkaba umujura natakuriganya birashoboka umuntu gukira utiyibye birashoboka umuntu gutera imbere utiyibye kuba umwizerwa haba mu by'Imana mu zundi muntu akunyujijemo mu cundi muntu aguhaye gukora ni by'ingenzi cyane ibyo ngibyo ni ibintu by'ingenzi biza bituma Imana ivuga ati yo wakiranutse mu duke reka naje kongere ukiranuke muri byinshi aho wenda ndaza kugarukamo kubaza ikibazo kubijanye n'imirimo dukora muri ibi bihugu cyangwa imirimo tugenda dukora akazi ka buri munsi ariko mbere yuko nkubaza icyo kibazo reka nsubira inyuma gato hari aho wavuze ngo umuntu kumenya ubukira afite cyangwa umuntu kwisobanukirwa ese umuntu asobanukirwa cyangwa yitahura ryari ubushobozi afite bwo kugira ngo atere imbere cyane cyane ko usanga abantu bacu benshi barebera igisubizo cyabo mu buzima bw'abandi bene wabo cyangwa indi miryango yifashe cyangwa ifite ubushobozi akaba ari babonamo igisubizo cyo gutera imbere umuntu yitahura ryari ko ari igisubizo gishobora kumwambutsa mu bundi buzima icyo ni ikibazo cyiza cyane iyo utegereje iterambere ryawe mu wundi muntu uzafata rigezeho umuntu ashobora kukurengereza izuba ariko ntiyogukiza ntibibaho nanaje kugukiza azagukizanya amakondisiyo kuko nawe bakeneye rimwe na rimwe inyungu ze ko zigerwaho cyangwa nimba ari n'umuntu mama wo gusponsoringa cyangwa ukeneye kuguha amafaranga ngo gukora iki n'iki uzabirebe umuntu asigaye abaza ndi mu kubibona n'ahangaha akava ngo jewe ndababera sponsor ariko namwe muzamugira gutya na gutya n'ibi bihugu za Afurika kuri twadindiye nico turabaheza loan ariko namwe kuba ubupoti ya Mombasa hano ubu n'abashinwa ngira ngo barimo kwikontrola aya mabarabara batubakira nibo airport barayikontrola igihe biregeraho birarangira ni ukuvuga ngo iyo wategereje ubuzima mu wundi muntu ntuzubugeraho ubimbata nta buzima bwanje buba muri wewe ubuzima bwanje Imana yabushize muri jewe ubitahura gihekerero ni igihe wumvise ibintu nk'ibi
kuko iyo ugomba kwitahura iyo wumvise ikintu nk'ibi cyangwa se ikiganiro nk'iki nicyo gihe kuko iyo wicaye gutya ntabwo wopfa kubitahura iyo wumvise umuntu abivuzeho cyangwa ugasoma cyangwa nkunda ibintu byo gusoma nabyo byahinduye ubuzima bwanje cyane noneho rero ukabimenya kuko kwizera ngo kuza kuzana nko kumva kandi uzamva icyavuzwe uyu munsi barimo kudukurikira kuri iki kiganiro muzumve neza ko ubukire bwawe ubutunzi bwawe ntiburi muri nyokoro ntiburi muri mwene so ntiburi mu nshuti yawe buri muri wewe inshuti yawe izaza ije gushaka iki kurimo izaza kukugurira kuguhahira yo gukubitiramo yo guha inama ubu inshuti ikomeye ni nk'uko mpamvu abwira ibi ngibi kuvuga ngo mumenye neza ko utugomba kubitahura iyo utaritahura of course icyo bita ngo ni crise ya identite yo kutimenya icyo kibazo iyo umenye ntuzumenya imbaraga zawe ntuzumenya uriwe uzuhora wiyitiranya ugahora ushaka kwigira nk'abandi kuvuga ngo ngomba kumenya njyewe nabisobanukiwe 2014 ni ubuhamya burebure ariko nabisobanukiwe 2014 nicyo gihe numvise ko kinguka numva ndabimenye nuko n'uyu abanyumva mumenye neza ko ubukire bwanyu baryamyemo nimba ukenye ntukazu utawimfana abandi bantu witeho imfane wilawumu ni wewe nyirabayazana ubukene ni wewe nyirabayazana ubukire ndabizi hari izindi mpamvu nyinshi n'izindi mbogamizi ariko iyo ni ya mbere iyo witahuye uzukubita ugakubita ugashaka kujya bibiri zivuga ngo shaka ugakomanga umunsi ukabona urabomoye cyangwa se uratoboye hari aho ugeze anizere ko abatwumviriza kuva hatandukanye cyangwa Imurenge Amateka TV ikiganiro n'ugitegera cyangwa ukagikurikirana neza kiraza kuba kikuryohera kubera ko kirimo amagambo akomeye kirimo ubuzima abukomeye aha tugiye ku kibazo kindi navuze ko ndibuze kugarukaho aho tubaza bavuze ngo abantu bagomba gukora bike bakoreye cyangwa bike bakoreye muri bihugu turimo abagakiranuka aho bisa naho bigoye cyane ndetse bigoye abantu benshi gukiranuka kubera ko turi mu bihugu bisane n'ibiri muri systeme ya ruswa gukiranuka ntago abantu benshi nabo bagenda bakumvaho kimwe kubera ko n'imirimo benshi bakora bayibona binyuze mu nzira itari yo gukiranuka cyangwa binyuze mu nzira y'amanyanga ese gukiranuka muri ako kazi ni ukwe gukiranuka abantu basabwa gukiranuka mu buhe buryo urakoze cyane ibyo ni ijambo ryiza ubivuze neza ngo gukiranuka muri nusi ni ikibazo iri mu systeme iteka ryose nta bukire Imana izishira mu manyanga nta bukire nta mugisha wanje Imana yoshira mu manyanga kuko iyo nkoze amanyanga kugira ngo ukire kera mba nakene hano hari abantu bafite amagorofa babakene amagorofa wibye ntukize urakene kuko kera wageze bwa bukene uri umukene w'umutima kandi aho gukena umutima wokena amafaranga systeme y'isi izi kubwira ngo kugira ngo ukire ugomba kureba ukuntu ukubita ku ucengera ukariganya nimba ndimo gucururiza umuntu mu iduka rigiye bakampemba 10,000 ngerageze nanje kandi hano muri Kenya birahaba cyane mbona ukuntu nabona 15,000 mubwire ati ngira 10 akampemba rye 10 nanje nkabona ibindi bitanu tuginga baho none tutabikoze ucyo ngo ukira gute iyo ni systeme y'isi abandi kavuga ngo no nta kuntu nobona ntwara byenda ikinyabiziga cy'umuntu mwavuganye ngo ugenda utwara ikinyabiziga cyangwa mama sinomenye kurakora ibyashara kuracuruza nindatanga uyu musoro ndahita nkena nimbona ukuntu nuriganya bikagenda uko nibwo none se yasiga urayangije twahoze tuvuga mu kiganiro kindi cyuko isi yacu kandi umukirisitu business n'umukirisitu kuba inyangamukayo kuba mwizerwa nimba nje ubu nyine wewe umunyamakuru umpaye 100,000 ngo ningende ngukorera ikintu runaka cya 100,000 nama 100 gutyo mushitseyo bikunde byange bikunda mbikugarurire cyangwa nimba neje muri matatu y'umuntu konvayera kibagirwa kunyishuza ntabwo Imana iba yangendereye ahubwo Satani aba yanjaribye imba ni test mbagi none se ijana umumotari umushoferi anjaniye i Nairobi ndari munyaze nindangiza jewe ngende mbwira Imana ngo Mana ngumbariki cyangwa nyibwire ngo asante Yesu ngumenitembelea ngo leo ngo nimeona mkono wa Mungu ubonye mkono wa Mungu mukwambura mugenzi wawe no abakristo gukiranuka mvuga nuko muzo dukora byose duhereye ku mwanya duhereye ku mafaranga tunyuramo duhereye mu byashara dukora tukabikora gikristo tukabikora kingdom kuko twebwe ubukire bwacu tibo ba mu manyanga nzagunda kubona
abantu gusa dukunda kuvuga ngo icya cumi ngo kiza kinanirana kariya ni ka tesite gatoya ko gukiranuka cyangwa se ko kuba manager wibaza umuntu ukumva buriya ni ukubura disipurine kandi icyo bibiri ishaka kutwigisha ni ukugira disipurine mu butunzi bayaduhaye nk'umuntu ukumva nk'icuma akangurira ntimugaruremo bikananira atari ugukabya ni ukwikunda sinzi nimba ari ukwikunda cyangwa nimba ari ukwiyanga gukabije icyo gihe rero haba n'akandi kandi uzakanyuraho haba n'ikindi cyashara cy'undi muntu ndakangurira abantu bari muri Kenya cyane cyane kuko ndabona Imana yaduhaye umwuka wo gukora si ngombwa ko kwiba abanyagihugu twarabuze akazi baduha akazi kandi bakatubwira ngo wa Kongo ni wa minifu aho duherereye ku isi tube ba minifu muri serivisi tube wa minifu mu byo dukora tube ba minifu mu mafaranga tuwe wa minifu tuba abantu babizerwa imini murambabarira igiswahili kimwe tumaze kuba mu bihugu by'ibiswahili no kuvangavanga ariko uko niko bishaka kuvuga cyo kishaka kuvuga nta mpamvu y'uturyo ngo nimba ufatanyije n'uwanyu business uziko kubera kudakiranuka bize bituma twebwe tutazi kwishira hamwe iyo nayo nindi ntambwe zituma abantu batera imbere gukorera hamwe kuzamuka wenyine biragoye ariko kwishira hamwe n'abandi association ni byiza cyane biza bituma tugira imbaraga tukazamuka vuba vuba rero ubwizerwa kubinyangamugayo ni iby'ingenzi murakoze cyane nizere ko abatwumviriza amagambo agenda bafasha muherereye hatandukanye hanyuma nizera ko watubwiye ko ufite inshingano z'ibintu byinshi ukora uri directeur ku kigo ndetse ufite itorero Shumze Apostle Church mu mujyi mu ntara ya Kajiado niba ari ibyo ntibeshe hanyuma ibyo ari byose kugera kuri uru rwego ufite urugendo rw'ubuzima ufite aho wavuye mu buzima ufite aho ugeze ubu nyine ndetse ufite n'aho ushaka kugera ejo cyangwa undi munsi utaha watunyurira wenda mu ncamake y'ubuhamya bugufi byatumye ugera kuri uru rwego cyangwa byagutwaye iki kugira ngo ugere kuri uru rwego ni ibihe bitambo watanze mu buzima kugira ngo ugere ku cyo ufite ugere ku uriwe uyu munsi urakoze cyane bo busanzwe nta muntu ntazamenya kwivuga nyine cyangwa kuvuga ukomeze kandi abandi bantu nibo bazakureba ariko inshuro nyinshi kubera ko ukeneye kugera ku bikomeye uzabumva aho ugeze n'ubundi bikiri hasi kandi kubivuga rimwe na rimwe biza bishaka ngo kunanirana ariko mu rwego ruri objectif cyangwa se bidafitemo bimwe twita ngo n'ukwihaya no kugira gute ariko mu rwego rwo kugira ngo n'abandi bafashwe n'abandi biba inspire cyangwa se bigira icyo byabamarira biba inkomezi mu buzima ubuhamya n'icyo buzabukora kuko dushunze itorero hano hanaba n'umwarimu kandi aho hose Imana yagiye itugirira neza ntabwo ari ibyo byaturutsemo nyine n'abo turi kumwe bose ariko twagiye tubona amelioration haba mu kazi urabona nko muri Kenya kugira ngo bagere aho bakwemera uri umunyamahanga bakubwira umuyobozi hari ibyo baba babonye hari ibyo byenda baba babizi kimwe bibiri bitatu bakavuga ati uyu muntu ni asset cyangwa se ni igikoresho kizima mu murimo n'ubu niko bimeze mu itorero naho Imana ari ibyo yagiye ikora ku buzima bwanje hari ibyo yakoze ndabivuga muri ubu bitatu cyangwa bibiri ngera muri iki gihugu nahagaze 2009 aho nari mpavuye n'ubuzima nari mfite ntaco mbuvugaho nabaye mu bihe bigoye by'ubukene butangaje muri ico gihugu cyangwa hano muri Kenya ngeze muri Kenya 2009 nza nibuka umunsi umwe nzakunda kubibwira abantu nigeze kwicara ahantu mpa 2009 nko mu kwezi kwa 10 cyangwa kwa 12 nabuze icyo mpa abantu nje ahantu kwibuye ndasenga Mana nta muntu wompeza igihumbi ureba ukuntu ntiburira igihumbi ngaburira abantu twari Gasarani ariko icyo gihe igihumbi cyari gifite agaciro gakomeye igihumbi ni kwa kwifuza kwanje kunini ariko cyari ikintu kinini wajanaga mu isoko mugahamu karyihinga ryose 2009 hano igihumbi ngiri yari komeye ndasenga mbona ntacu impaye naje kugira amahirwe nimugoroba ngiye ahantu bari bataramye basenze naho hari igiterane umupapa umwe mbona arasohokanye arandamutsa amare kundamutsa akoze mu mfuka arampaye amare kumva nanuka gusubira mu ikanisa nama ngenda ku ruhande ngo ndebe mbona ni igihumbi amateranira barangiye nama ndanje guhaha aho no munsi wari wasenze uwo munsi nari nasenze mu gitondo none nka saa 9 saa 10 mpura n'uwo muntu abantu nari nagiye gusenga abeza y'amafaranga ndanibuka ico gihe umuntu waguhaga nk'agapake kifu mu ikanisa ry'abanyakenya nasengeragamo numvaga amateraniro yagendutse numva bimeze neza
ngo buce Imana ingirira neza mbona akazi ariko nanone mbona akazi ngifunze mu mutwe tugakora ngafata amafaranga tukayarya agashiraho abandi tukabagirira neza kuko icyo gihe twarindaga nko mu babosi icyo gihe kuko mu 2010 kubona akazi kagoyembaga ibihumbi hafi 20 yari menshi nuko hano turakomeje ariko ngo haje kuba 2014 nibwo ubuzima bwanje bwahindutse kandi buhinduka kimeze kwa kundi ariko nakundaga gusoma nza gusoma ibitabo nza gusoma igitabo cy'umugabo bita ngo ni Manro Mayas Manro yaranapfuye n'undi ahantu bankurikira za video ziwe mu biro byanje aho nakoraga ko nagiraga wifi icyo gihe numva ko neza nkinguka mu mutwe wenda tukiraho mbere gukomeza gatuvuze ko asomaga ibitabo biza kugeza ku rundi biza kugwihishurirwa ry'ubuzima bundi icyo gihe se ko ibi bihugu bikoresha icyongereza waba watangiye kwiga amashuri muri iki gihugu cyangwa ururimi wakoreshaga rukoreshwa hano wari usanzwe uruzi nari nsanzwe nduzi niko novuga nari nsanzwe nduzi jewe muri bibiri muri segonderi urabona muri konti yabaga icyongereza nibwo nanditse muri agenda yanje nandika ko nandika ibintu bitanu ngomba kugeraho mu buzima harimo no kumenya icyongereza nandika mu gakaye kagasuku mu mwaka w'2000 mu 2000 demire cyagiye isi yazija gushira jewe nandika ibyo ngomba kugeraho ndandika ngomba ngomba kumenya icyongereza ngomba kugira pasiporo nari umushene mutoya ngomba kubaka inzu mu mujyi icyo gihe utarashaka nashatse kera nashatse nonatwiti ariko ubwo nari ku ishuri nashatse nkiri muto ngifite 17 none muri bibiri ndahantu nagiye ku ishuri nibwo naza nandika ibyo bintu bitanu harimo icyongereza namagangira kugenda ncika ngafata agatabo k'ikinyarwanda gasobanura icyongereza cyangwa igifaransa ngenda ahantu ngo buce none Imana iramfasha ngeze no muri kaminuza tukaciga n'izi bintu by'itangazamakuru ngoma kuciga nageze hano mfite notion ntoya ariko kubera ukuntu nagikundaga kama nguma gasoma kwa kuguma gusoma none bingeza tureba n'ubu gusenza ngena ndafite igitabo ntibishoboka aba nubwo ntobona umwanya wo gusoma ariko ngapfa kuba kakigendana nuko rero ubu icyongereza ndakisoma ama video ndayumva ahubwo kirambangukira none ngo kurenza igifaransa nuko noneho rero muri 2014 Isaya niwe wanditse muri 50 aravango ngo nzibutse ugutwe numva ko mfunguka icyo gitabo cyaranyispiye cyavugaga hejuru ya potential ubushobozi bundimo icyo gitabo cyanditswe no wenda twumviriza nawe azabashe kugisoma kibe cyabasha kumufasha ni umugabo witwa ngo ni Mayas Manro wo muri Bahamas muri biriya bigwa bya Amerika y'Epfo ni umwirabura ni umugabo mwiza cyane yarapfuye muri 2014 niho mwaka yapfuyemo yavuze ibintu byinshi ibitabo byiwe byose n'amaudio yiwe yose narayasomye numva ndakingutse ni nabwo namenye neza kuko isari yacu menya kuko Imana idafite ikintu na kimwe yokora mu isi tutariho menya ko idukeneye natwe tuyikeneye menya ko yadutumye mu isi kugira ngo dukore hanyuma tuzatahe ubundi naho nanagicifuzo kimbwira ngo Mana umfashe nzaje mu ijuru we mfashe tiwureka ngo namanezerwa ngenda byama bihinduka ubu ngubu nkunze hano mu isi nkunze kugumino kugira ngo banze ngire ico nkora banze ngire ico mpindura kuva ico gihe rero numva ndahindutse no guhamya burebure pita numva nshoboye ibintu ntangira kuzanandika amavision muri 2016 nibwo nanditse muri izo zagoriraga harimo ubukene bwinshi hano 2016 cyangwa 15 nibwo nanditse ibintu byinshi mu kajenda kanje ngomba kubaka inzu yo kubamo muri Kenya ngomba kubaka amagorofa yo gukodesha ngomba kugira company y'amamodoka ngo tugomba kuzitorera ico gihe duhita twandika ngo tugomba kubona itorero ryacu dusengeramo ko ndagira ngo zenda nihute aho ni mu buzima bwanje zenda ndabona kwira mu bwitorero kubera ko kumva ko bishoboka nta umushahara wiyongereye birenze cyane wariyongereye bisanzwe ariko nubundi ubona ari mfite wari muto wo gutuma ndatera imbere ariko hano kubandeba hano hagati y'aya matwi aha niho ibintu byose bizingiye iyo hano hantu hatarakoropeka iyo hano hantu hatarahinduka haba n'uwo guha miliyari ubu nyine mwozi ukwezi kumwe zikamaze ishira dore ahantu ibintu byose byavuye byanje Imana hantu yakoze iryo niryo banga mpishuriye umuntu wese ni hano
imana yankoze aha irankoropa aha numva ibintu birahindutse numva ibintu byose birashoboka kugeza ubu ubuzima burahinduka kuko wari ubibajije ubuzima burahinduka abana barika biba byiza ubundi tugikodesheje mu nzu dufite inzu zacu turimo ayo mahono yose mbankumana bigenda iyo ufite amahono hazahaza provision iyo ufite vision provision iraza ariko iyo udafite icyo ushaka kugeraho n'ibyo ubonye byo bikugezaho uzubisubiza inyuma cyangwa ukabikoresha ibindi uzukuri ntabeshe ubuzima imana atakwitagize yarabuhinduye bitewe nuko yankoze ahantu n'ubu ikibazo cyose njyewe mbonye ubwo ni ngo buhamya mpanga usangiza ni ukuvuga mpita nkibonamo igisubizo nta kintu kikiremera mu buzima sinuma nk'ubundi ikintu kingo n'abanga ko kino kintu n'undi twishe ahubwo bita numva ko iki kintu hari igisubizo coba nagiraga umutwaro wo kuva ngo ariko ni gute twese twoba mu gihugu ca Kenya abantu bavuye iri iwacu cyane cyane mu Grand Lac ariko Grand Lac simbizi cyane ndavuga bavuye iwacu Murenge ni gute twese twoba abantu bateye kimwe twese turakodesha twese nta muntu ugira n'akamodoka twese tuba nico kimwe turambara tukarya c'est fini nta projet nta company nta cepfo cya ruguru icyo kintu carangiyaga mu buzima nkibaza ngo ariko kuko Imana yanzanye muri Kenya kugira nimba ntacyo umuntu yoshobora gukora ngo buce mbere yuko mbasha kugura ikibanza hano no kubaka narwaye imyaka 5 narwaye ubutaka imyaka 5 ndwara inzu imyaka 5 ndarwara ndaremba ndagira ngo nkubwire wanyumva utararwara icyo ushaka kugeraho ngo urembe ugicumbagire kiguseguze tufite kukigeraho utarumva kurambiwe n'ubwo buzima ngo wumve urababaye noneho urwara icyo ushaka kugeraho bizakugohora noneho rero biba bigoye ariko ni ngombwa ngo tubirwara ndabirwara ndashima Imana nyine tuvuga abakongomani bamaze kubaka muri Kenya ni benshi sinona noneho sinkibamenya sinomenya umubare wabo abakongomani bafite ibinyabiziga ni benshi ibyo ni ibintu by'ibanze ariko kuri twebwe byari bigoye abakongomani bari bafite ibintu bikomeye bafite amafaranga hano ni benshi bamwe udakeka mwuhuruka batera umugeri naho umuteye umugeri yikoreye 500 200 noneho rero icyo mbasaba nuko ayo mafaranga ubwo buryo tukagira vision yinda tugira vision ibikomeye tubifashishemo abantu ariko dutera imbere tugende twiteza imbere tukazutinya rota cyane so uzabizigezaho n'Imana izabikugezaho tugihe rero inzu ya mbere yubakitse hano ni iritorero turimo muri 2016 nibwo Imana yaduhaye iryo yishurirwa ryo kuvuga ngo tugomba kubaka itorero kuko twese impunzi z'ibino tugomba kuba mu makanisa yo gukodesha turatangira na bwa bushobozi bukeza meloni bagurisha na za njugu na kujya gucuruza mu isoko urabona n'ibyo twicayemo bagura ikibanza tware n'abakeya turubaka n'ubu ntarente ikanisa birashoboka ubuzima hano bw'abantu bwarahindutse bumaze guhinduka nubwo hakirimo urabona hari impunzi nsha hari abandi batarafatisha ariko mu by'ukuri ureba ntibikimeze kuko byari bimeze ubu rero ko turarwana n'ibindi birebire kubu kubera nyine bya bindi yakubwiye ngo itorero n'iryo rigomba gutera intambwe mu kuzana impinduka kubu dufite iyerekwa twabashije kugura hegitari 2 ko tujya gutera ukuntu twubaka amashuri y'abana abakongomani n'abandi banyakenya batishoboye ubu niyo mavi n'ubwo usanze hano kuri kanisa nico mpansenge Mana providinga amahona arahari ubutaka warabuduhaye twarabuguze twarabuguze none rero dukeneye kingura imiryango tubone uko twubaka tubone uko abana bacu biga abana mu bishurwe abana benshi uzi ko dufite generation y'abana batarimo kwiga abana ba primaire bige abana bacikije amashuri hari izindi za programme 2 zishobora kubigisha kejo bundi nuko twaye maremare twari dufite ako programme k'abana baje bacikije amashuri ariko batosubira muri primaire none turabigisha bakiga twakabafatiye umwarimu tugeze igihe cyo kuja gukora ibizamini umuntu wazi udufasha atwemerera abana 3 kandi bari abana bagera muri 20 umwana umwe aragenda ngo tugeraho bama bakuramo 2 ku munota wa nyuma umwe abari we bemerera wa wundi umwe wasigaye aho yahise abwirwa ngo ndakora yikubita hasi arahwera tumujana mu bitaro wibaze k'ivyo bintu k'ivyo rero iyo tubireba biratubabaza ubu rero nari nkubwiye ngo ubuzima
haba no mu itorero ndabona bwarahindutse nubwo abaturage si bose ariko nuko turava mu bwiza tuja mu bundi na mentality sinza siba kuvuga ikintu kiza kitubwira ngo processes nta kindi twokora no uzi ko ari icorezo ikintu cicuca processes n'ubumuga nimba no citicorezo abayikunze bontera amabuye reka mbabwire bene wacu mpunzi bene wacu aho ugeze hose tera amababa itibirenge kiricukora nushaka kuzuhasiga amazu ugende ahantu wasiga amaduka ugende ahantu wasiga amamodoka ugende n'ibyawe ntawe uzabikwaka abanyamerika batungiye henshi abanyafurika batungiye henshi ariko twikuremo icyo cyari cyaratubase cyane kugenda hanze abantu mugikeneye kugenda hanze ni byiza twese kugenda ntacu bidutwaye ariko nubwo uje hanze ntibizokubuza ndiworeka kurya none ngo uzoryejo njya nejo uzarya kora hano ninde wakugeze kubutunza ririye umugisha wawe ushobora kuba aranga ushobora gukingukira hano iriya na system iragoya biriya bazabohereza ino icyo kintu rwose muje hanze munabitekereza ariko umwanya mutoya mutera imbere ndashima Imana rero kuri iyo ntambwe mbona abantu bakomeje gutera hano muri Kenya hano nabakozi kwiri urasanga umuntu arimo kotsa ibigori usanga umuntu yikoreye akabemba nje kavuga ati ukunda mpamvu ubukene buragatsindwa murakoze cyane murakoze hanyuma wenda turabaza ikibazo cya nyuma cyangwa icyo twifuza ko wabwira abantu ubuhamya bwawe bufite message ikomeye cyangwa ubutumwa bukomeye kuba bwumviriza hari abantu bishiramo abandi nk'uko twagiye tubivuga abatwumviriza cyangwa abadukurikirana ubu nyine abaza gukurikirana iki kiganiro bari mu bihugu bitandukanye imigabane itandukanye duhere muri bene wacu cyangwa ubwoko bwacu hari abumva ko bene wabo ari imbogamizi zituma batagera aho bagomba kugera abamwe ugasanga bararyamye barasinzira kubera icyo kibazo bakishiramo abantu ese abantu babagenera ubuhe butumwa bushobora kuba bwabafasha kugira ngo bave muri izo nzozi nabo barote bagombe kugira iyerekwa ndetse bagira uruhare mu guteganyiriza imiryango yabo no kubakira imiryango yabo bave muri ubwo bunebwe bw'imitekerereze murakoze ubivuze neza cyane nta muntu worotera undi ni utegereza ngo kurotera ni sawa uzafata rose uzafata abayewe nzaza nirotera nimara ngo konjorereho nigeze kubivuga ibintu byo gupfa amafaranga n'abantu nubwo woba tuvuge byenda waramufashije cyane rega nti wamfashije donc sinagufashije kugira ngo uzamfashe ntabwo ari byo naragufashije kugira ngo wifashe kandi mu gihe ukicifashije ni ukuvuga ngo intego yanje yo kugufasha yagezweho ibi bintu zo kuvuga ngo runaka ntaza mpa ifaranga ngo runaka ntaza mfasha ahubwo iyo sinovuga ngo bareke ariko hari igihe utibura umuntu bikamwigisha cyane aho kugira ngo uzi umupezi idolari ijana cyangwa 200 ahubwo wombwira ngatekereza icyo nokora kagikora kigapfa ngasubira ngakora ikindi ngasubira cyane biza bijana nawe n'impano y'umuntu twabivuzeho cyane ariko umuntu wundi uzugenda nico nimba ushoboye ubucuruza ari bwujamo rekana n'ibindi bintu nimba ari mekanike yawe nimba ari ubusani sawa bijemo ariko uje mu buzo ugize mu buzo ukunda kandi mu mpano Imana iba yaraguhaye noneho rero ndagira ngo mfashe abantu baza bakunda ngo abandi babarote ni murote mwenyine ni murote mwenyine inzozi z'undi muntu yewe haba no kuzisobanura biragoye ariko izawe uzumenye uko bimeze ukanamenya nuko bigenda rota wenyine waguye mu mwobo cyangwa wovuyemo reka mwene sa gukubitiremo reka mwene sa guheho ariko apana guhora teza amaboko ikindi nubwira abanyafurika twese ibintu byo guhora twumva kuko icyo twokora cyose ni ngombwa ngo tubona abantu ubundi abantu bagomba kuba atire gukururwa n'ibyo twadukora bakururwa n'ibyo twadukora sinje simpinga ibyo bintu byo gufasha ariko umuntu afashe igitekerezo ufite apana kugufasha kukugaburira nakuriya wa mufaransa yavuze ngo aho kuguhora urufi wonigisha uburyo baroba urufi ndabwira abantu ko umuntu wese afite ububasha bwo kumukira umuntu wese arabishoboye rwose wakira circonstance ntabwo ari impuhwe isi izakugirira iteka ryose uzuhura n'ibigoye aba bakire waba bazababikubwira biragoye ariko haguruka ambara ibirato genda none ubure ejo uzabona n'ejo bundi ubone utera intambwe uyu munsi uhomba aha uzugara umuntu uzuhomba yicaye
kamama n'indangura ngo bigahomba bikaba bihomba kamareka afite capital uwanze kugerageza ntaco yagezeho umuntu udashobora gufata risike mu buzima tukibeshe ngo hari intambwe uzatera nk'ubu mbanga ubwira ibyo twagiye tugeraho hari ibindi byagiye biferinga byinshi ariko tukabirenga none nuko Imana izibikora muri make reka abandi ntukunde ko abandi bakorotera rota wenyine nurangiza utangira ukore uje imbere reka tubashimire ndetse iki kiganiro tukihagarikire hano cyangwa turangirize hano kubera impamvu z'umwanya ndetse n'ibindi bikorwa biri imbere dushimire abakurikirana Murenge Amateka TV kuva mu bihugu bitandukanye Imana ikomeze irinde umukoro wanyu ndetse ibyo mukora buri munsi Uwiteka akomeze abirinde reka dushimire umutumirwa wacu twakoranye ikiganiro cyiza ndetse namwe mucumviriza kibagirireho umusaruro cyangwa mukibonereho umusaruro turagushimiye Pasiteri ku mwanya wawe murakoze cyane rwose Imana ibahe umugisha n'abazumva ikiganiro byenda dukunze kumbona ku biganiro ni byiza umutima wanjye numva nifuje kuko umuntu atakomeza kuba uwari we akazamuka ni nayo message ya nyuma nabaha nababwira kuko ntukanyurwe n'ukumeze ntukanyurwe na level ugezemo bwira ukenere kugera n'ahandi umwana azatambagira yakambakamba agakunda ngo ahaguruke yahagarara agakunda ngo agende yagenda agakunda ngo yiruke reka rukore kutugira inyota yo gukura tugira inyota yo gukora kandi kanyuma gatandukanye n'ibyo njyewe narakijijwe numva Yesu araryoshye Yesu ni mwiza umuntu uzakurikira kino kiganiro atarakizwa ataramenya Yesu ibyo byose mbabwiye hatarimo Yesu n'ubusa ariko iyo harimo Yesu umutima wawe ni salama ni amahoro wowe utwumva ushobora kuba utaramenya iryo banga ryo kwakira Yesu umwakire niwe fundi niwe muhanga uzumenya guhindura ibyo byose iyo dufite amafaranga Yesu arimo birakunda iyo amafaranga atarimo Yesu bihinduka nk'ujya kwa Gehinomu ndagusaba kugira ngo ibyiza naboneye muri Yesu nawe wamwakiriye uzomera neza mu rugo rwawe mu byashara byawe Imana ikumisha reka tubashimire rero tugane ku musozo murakoze cyane ndetse mukomeze mugire ibihe byiza ku migabane ibihugu muherereyemo mwese asante sana